ukwezi kwa gatanu ifite mu Kiyovu ndetse na Azayes Kigali mm. Aperi yo ifite arakantu twibagiye gatoye twari tugeze kuri aperi ku kwezi kwa kangahe kwa kabiri aperi yigiye muri mapinduzi cup mm. Irushanwa ribazanzi bari buri mwaka ubone ku nshuro ya 100 barezeze imyaka 60 ni ikipe 12 buri tsinda usana so wa mpungu buri tsinda rizaba rifite amakipe 6 agihindutse ubwo apeza kintu mikino 5 nayo mu matsinda inakomerezeho ariko izaba ifite imikino itari hasi y'irindwi kugira ngo igaruke barantegoje ko nzajyana nawe ubuyobozi barantegoje ko nzajyana nawe mapinduzi papa mapinduzi uraburiyo urumva aho ndiyo abavana apera makuru ya apera bazajya bayamenya bayamenya no kugeza match nubwo ntaheruka ariko cyo nshaka kuvuga ni yugeza rwose icyo nshaka kuvuga ni iki apera izaba ifite morale kurusha gukora imyitozo gusa izaba ifite yarazamuye urwego rwayo reka niko mbivuga iyo mikino nk'irindwi ya mapinduzi kapu izaba hari icyo yongereye mu bakinnyi ba peri ku buryo gukina faze retour bizaba ari icyuma nyine gifite amavuta gituma yoroha ku bakinnyi babo kubera imikino nk'irindwi kandi itari indi ya shampiyona umenyereye wahuye na Simba niyo yaba ari abakinnyi ba Simba basimbura barakomeye abayanga barakomeye abazamu barakomeye ndetse na Singida y'Abakagera icyo ni ikintu mvuga kizaba cyongereye ingufu ku ikipe ya APR ishobora gukina faze returu birushaho kuyorohera kwa ikinye faze ikaba ishobora gukina neza mu kwezi kwa mbere no kwa kaca no kwa kabiri wari wavuze ko APR ubona aho wagira impungenge kuri mukuru iyo nyine ko APR itsindira huye umukino hoye hari ira mikino irindwi ndabona ko APR ishobora kwitsinda kwezi kwa gatatu harimo tensere I Kigali imikino irindwi ikibazo nagize mu mukino wa kabiri wa polisi ni ikipe ikomeye idatsinze aperi zishobora kunganya kuko polisi nayo yatsinzwe na aperi itaramenyerana ariko abakinnyi babo icyuma cyafashe umuriro baramenyereye ni makiza ariko bigenda kuri aperi ariko icyafashe aperi niyo forume izari kuri muri mapinduzi kapa ariko nabyo ugomba guteganya ko bashobora no gukurayo umunaniro byose ntibyashoboka shobora no kuvayo n'imvune nabyo urabiteganya keretse ibyo ubwo irushanwa rizi hagati mu rindi rushanwa naryo ujya ubona ko hari igihe abakinnyi bibananiza keretse umutoza wenda wa PR nabasha kujya akora rutasiyo ni ngombwa hari abakinnyi batakinnye agomba guha umwanya niba agakwiye kubona umwanya wo gukina ikindi kintu nta mukinnyi APR izagura muri faze retour umuntu wese uvuga ngo APR ashaka umukinnyi runaka ibyo n'ibihuha nta mukinnyi keretse APR ivuze ngo ariko se kazo ntabwo imukeneye kujya hari abo aperi ibona ikeneye ariko nta muri gahunda yawe aperi ntikeneye nimero icumi uburyo basanzwe bagura abakinnyi bagura abakinnyi fazari bagurira rimwe ntabwo aperi uyu munsi rero umuntu uvuga ngo aperi irashaka uyu bo babifata ko ari amakuru yo guhimba kuzana amakuru yo guhimba ukwezi kwa gatatu etenseri mu rugo Rayon Sport ndetse na Muhazi urumva hajemo icyo cya Rayon Sport twabonye polisi mu kwezi kwa mbere haje Rayon Sport izaba ivuga ngo imaze ikinini itatsindwa na APR nubwo ngo APR ubu isa nkaho ariyo itinyereye reka ariko mbivuga kandi rero noneho niba amacu izuba niyo utayitsinda niba ifite amahirwe yo gukura hato cyane izongeramo n'imbaraga igoye iya gatatu niyo ayisigaye mu kwa kane isanzwe igora APR Kiyovu ntigoye Kiyovu ubundi ni APR izashaka igikombe uretse duro yatunguranye ariko siko ukwezi kwa kane kuri APR ariko kwezi kubi ahubwo ukwezi kwa gatatu kwa kane kwa gatanu ni yari aravuga ati ntabwo APR izongera kunsinda nacyo duro ziba eshatu iyo nayo ntabwo wayizera kuva kuyitsinda ikindi guhera mu kwezi kwa gatatu kwa kane no kwa gatanu mace zose APR zazikinira I Kigali etenseri Kigali Rayon Sport Kigali Muhazi Kigali ari Kigali Kigali Kiyovu Kigali Gasogi Kigali Goreri Kigali Amagaju Kigali mace umunani zikurikiranya nuba ngo APR izongera gusohoka muri Kigali tariki 25 z'ukwa kabiri nibwo APR izongera gukina hanze y'umujyi wa Kigali mu gihe Rayon Sport mu kwa gatatu hariya kuri juru nifungura bakuriho 12 ni 14 match ya nyuma APR kuvuga uko imikino ipanze hano kuri calendrier iri official ya federation ntabwo ari 12 si 12 ni 14 iyi match izabishyirana iyi match ni cyane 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 APR itashye kare ariko simbihamya igihe muri mapinduzi nk'ishaka igikombe ubwo urumva kuva APR zagira 27 igaruke nka cumi n'enye kuko finali zaba 13 ariko uwa mbere 14 zaba ari kuwa kabiri
match ya mbere ya aperi uzasubira ikindi gitutu gikomeye cyane kuri Rayon Sport ariko kishobora no kuba igitutu ku ikipe ya aperi niba muri kubireba neza impamvu navuze ngo izi match zose base n'abazizanira rimwe match bazakinira umunsi umwe si match nyinshi Jabiri mu buhanga rero byo match bazakinira umunsi umwe muri rwego rwo gucuruza urugero aperi ramutse yaragarutse iriya match turimo turavuga ifungura ntibikirarane Rayon Sport irakina kuri 12 n'iri ifungura aperi kine kuri 12 abana afite umwanya kuzera mu minsi ibiri ikipe ya Rayon Sport ikine ku itariki ya 19 nagorira epi yari kine ku itariki 21 n'ikipe ya police ah rwose ferwafa ahana yeme niba atari niba atari werekana match wabisabye kubindi tubimenyere muri ferwafa aha jorne na match indi amagajo niho bashobora kuzakinira umunsi umwe kuri 28 ariko bose nta nubwo bazaba bari muri Kigali umwe ari Kigali undi azaba yagiye mu karere ka Huye rero nabyo simbyemerera njya kumbwira ngo nubwo bari mu ntara none se werekana aho ritayari kujya naho bivanye ku kwerekana match we yiteguye kujya inyamagabe ariko ni yahava bukeye akajya ni umuntu wanditse nawe ubanza na karakana ariko kanyuramo hano ndabona ari kuri 26 ni 26 undi 28 ibi nibyo nemera rero 26 ava inyamagabe n'umunani yitegure kujya ingoma ngo bivane ngo nibyo mvuga umuterankunga werekana champion indi mu kwa kabiri tureta twinjira mu kwezi kwa kabiri aha niho ikipe ya EPR izakina mbere y'ikipe ya Rayon Sport Rayon Sport izaba ifite match kuri enye EPR ifite match kuri eshatu EPR izabanza na Musanze zirabanza zikina Rayon Sport nibwo izakina nyuma haze match ya Sanrise yo ku itariki 10 Rayon Sport ikine kuri 11 ayo kwezi kwa kabiri kose etoile de l'Est nanone na Rayon 17 ape na Bugesera 18 bizahindukira gusa kuri iyi tariki ya 25 muri match ya 26 na Rayon Musanze 26 na Rayon mukura 26 na ape na ape urano ko nawe wihuri buri kipe ifite umunsi wayo ibi ni byo twasabye birananirana ariko urabona ko wabihinduye so igikombe rero kiracyari open kuri Rayo cyangwa yitegurira cy'amahoro kazo igikombe kiracyafunguye kuri Rayo cyangwa bizaterwa n'uburyo cyafunguye match ni nyinshi zaterwa n'uburyo zitwara match ni cyane nyinshi za champion kubera ko yunganyije kabiri ubutayane n'urugero hariya tubonye apeli nganyije na polisi n'urugero ikongera kanganyamo indi kipe imwe itarahura na Rayon Sport birashoboka ko Rayon yaba itaratakaza mwahurira gutsinda ukaba utayarinze itima ariko nubwo twavugaga kuri kuriya kwezi kwa gatatu tubanze tunahere muri izi ntangiriro mu kwezi kwa mbere uku kwezi kwa mbere Rayon Sport imikino igiye gukina iri butwereke kuri tayari cyangwa itari tayari ngiye rero kakubwira wase ufunganye uko ariko kose imikino irindwi uku mbere na kwa kabiri iriya mikino irindwi uku mbere gusa nkeneye kumva Rayon Sport byibuze ifitemo amanota byibuze 19 turi kumwe dore ya polisi dore byibuze ya polisi nanjye kubivuga kandi niba udasize polisi ni munganya reyo 19 ariko ntiwemere kunganya na gasogi ntiwemere kunganya na gasogi uranganya n'amagaji Huye ukiti kimwe n'aperi hano ntusa kumusanga ni Kigali uretse dore ya polisi ape na ira urumva wasa ngo wanda amanota 19 kuri 21 bizagwa noneho gutegura matche ya aperi Sanrise na Mukura zimu kwezi gukurikiyeho siri trick mu kwezi kuri trick ukura kwa gatatu kandi noneho kuri 21 uko itima navuze sinzi ngo na 21 reye mere 19 dura ya polisi ikosa n'uryo kuganya na polisi niba muri no kubireba neza nureba uburyo imikino y'ikipe pepi yari panze uburyo imikino y'ikipe pepi yari panze harimo utugame turi trick kuva mu kwezi kwa mbere kugeza muri kura kwezi kwa kabiri kuri ibyo niwe wabaraga biroroshye cyane ko ku ikipe ya Rayon Sport iri serie ishobora kuzajya gukina n'ikipe ya Peri mu kwezi kwa gatatu turimo turabara amanota atandatu niba turimo turabara match ya polisi yakaba yari nkambere cyangwa gatatu tukaba ikipe ya Peri izajya i Musanze sinzi impamvu no kujya gusura ikipe ya Mukura ku itariki ya 20 impamvu match ya polisi ikomeye kurusha ya Peri polisi ntirava ku gikombe ahubwo ndebera itima izahera kuri ne polisi kandi noneho kugira ngo ukina na aperi byanga bikundi zaba yatsinze iyo match kandi noneho n'amanota yayo yegereye cyane iyo kipe ya aperi kandi aperi muzi ko polisi faza ari ariyo kipe yatsinze match nyinshi kurusha undi wari wese nibyo yatsinze match 10 iyikurikiye yatsinze 9 polisi yatsinze match 10 yamaze kumenyerana
mugiye twabonye ko APR match ya mbere byanga bikunda izabari kirarana police yari zabakinye match ya yitsinze inayiri imbere noneho ubwo aha ubwo yagize 36 zihura police ivuga iti ndagutsinda kugira ngo nuki nikirarane nzabe nta gihombo mfite niyo mpamvu match za bikomeye kurusha match zose za retour za APR police yatwereka gushaka igikombe cya champion mashama arabizi ko atsinzwe na APR cyo gihe yabakivuye Burundi APR yamurushaga biri yababaye atanu ubwo nubwo ngo na Rayon Sport birimo kugusatira niyo match za bikomeye cyane police FC ikipe yacu police FC irabanza sunrise inyagatare ikurikizaho APR iyo nta gatego ifite mu bwo ariko irakebuka ko ari cyiza si imitego ikurikizaho APR itukurikizaho mukura ihuye ndahamya ko police zaba yatsinze inyagatare kira kibuga ni kibuga cyiza police ifite abakinnyi bakomeye kurusha aba sunrise ndatekereza ko police zabita APR na mukura mukura ihuye niyo ikurikizaho ako APR niye police wako mukura police nyuma ya APR igihuye police tsinda mukura ndumva kenshi cyane niyo yabimeze na ari na returu buriya police igira abakiriya babiri mukura na Musanze muri ariko imikino itatu nayo umuntu yayishyira akabazo irimo gategu APR mukura ihuye ndetse na Sunrise nyagatare igakurikizaho niho ugaragariza ko ushaka igikombe koko bitari mu magambo yego ikagira igahita ikurikiza itenseri Kigali na Muhazi igakurikizaho yes Kigali na Kiyovu Muhazi hehe Muhazi bazakinira ingoma kwa Ruremesha naho na ahantu ashobora kuyigora ukandi ya Teresa ntuza bitatu twarize ntudutaye kira kivuga ko nabonye polisi igikinaho neza ubwo rero mu by'ukuri mureke tugane ku musozo tuzasubire ku wa mbere ariko uburyo amakipe azatangira returu